Muraho neza na none ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira none ku rurenda n'ububobere mu gitsina ku mugore. Ubusanzwe ni umugore wese uri mu myaka yo kuba yabyara, akenshi ngo tuba tuvuze umugore kuva ku mukobwa abonye imihango ye ya mbere kugeza yibuze cyangwa se acuze biriya bita menopause afite mu gitsina, ahora hatose ari byo twita ububobere. Ububobere rero buratandukana ku bantu, hari abagira bwinshi n'abagira buke, gusa hari n'abatabugira. Ibi bikaba ari uburwayi buvurwa iyo udafite ububobere. Ububobere busanzwe buba ari ururenda rw'umweru, gusa mu gihe cy'uburumbuke birahinduka bikaba nk'umweru w'igi ribisi kandi rukarenduka. Ububobere kandi mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina umubiri urabwongera, ari byo birinda gukomereka no gufasha igitsina cy'umugabo kwinjira, bikanafasha intangangabo koga zigana muri nyababyeyi. Gusa iyo ururenda rwiyongereye byizanye bikamara iminsi myinshi atari mu gihe cy'uburumbuke, bikakubabura cyangwa bikagutera kwishimagura no kuryaryatwa, rimwe na rimwe bikanuka bikanahindura ibara. Ni ikimenyetso cy'uko urwaye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa ziterwa n'isuku nke. Aha rero ugomba kwihutira kujya ku ivuriro rikwegereye. Nk'uko nyine twabivuze, ububobere akenshi bwiyongera mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Nyamara iyo ukoze imibonano ku gahato cyangwa se utishimiye uwo muri kuyikorana, ububobere buragabanyuka. Aha twavuga gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo utishimiye, kuko bituma ububobere bugabanyuka bukaba bwanagenda burundu. Kutanywa amazi kenshi na byo bigabanya ububobere. Kunywa itabi no kunywa ikawa biri mu byo na byo bishobora kugabanya ububobere. Imiti yo kuboneza urubyaro itandukanye, cyane cyane agapira ko mu kuboko n'urushinge, na byo biri mu bigabanya ububobere bwo mu gitsina. Niyo mpamvu uzasanga hari abakoresha iriya miti ibikora imisemburo birimo, ugasanga aravuga ko atagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Umubyibuho udasanzwe n'indwara zimwe na zimwe biri mu bigabanya ububobere mu gitsina na byo. Imiti ikoreshwa mu gusukura mu gitsina ishobora nayo kwangiza ububobere, niyo mpamvu bitemewe kuyikoresha utagisha inama muganga ukukurikirana. Aha none wahita wibaza uti se wakora iki kugira ngo wongere ububobere mu gitsina? Ububobere bugizwe 90% n'amazi. Rero umuti wa mbere ni ukunywa amazi menshi kandi buri munsi. Ibi bituma umubiri wose woroha. Itabi n'ikawa twabonye ko biri mu bigabanya ububobere, ni ukubigendera kure mu gihe bigutera kumagara. Niba biterwa n'imiti yo kuboneza urubyaro, wahindura ugakoresha ubundi buryo buhuza n'umubiri wawe. Icyo gihe buragaruka bwa ububobere iyo wakoresheje imiti itabangamiye umubiri wawe. Gerageza kurwanya ibiro niba waratangiye kugira ikibazo cyo kubura ububobere umaze kubyibuha. Gerageza gufata ifunguro rikungahaye kuri omega 3, 6 and 9, ubwo ni 3, 6, 9. Ibi ni ibinure byongera ububobere ku bagore. Ibyo kurya tubisangamo ni amafi, ubunyobwa, avoka, amavuta ya soya n'ibihwagari. Aya n'amavuta ya elayo buriya nayo yagufasha. N'ayipamba. Imbuto za sezame, gerageza kurya imboga zirimo amazi, izo ni nka kokombure, watermelon, kayote ndetse n'imbuto zinyuranye. Fata ifunguro rikize kuri vitamine C. Iyi vitamine C nk'uko twabivuze iboneka ku mbuto hafi ya zose ndetse inaboneka nk'ibinini byo kunyunguta. Hari imiti isanzwe ivura inkorora nyamara byabonetse ko inongera ububobere. Iyo ni imiti irimo umuti witwa gafenezi, ariko mbere yo kuwukoresha banza usobanuze mu farumasi aguhe utavangiye, ujye unywa ibiyiko nibuza nka bibiri ku munsi. Irinde gukoresha imiti inyuranye ngo ni ugusukura mu gitsina cyangwa se, kuko iyo miti ishobora kuba ariyo ikwangiriza. Murumva kuri wowe ububobere ikibazo wari ufite ku bubobere ndibaza usobanukiwe. Ni ikibazo gihangayikisha abadamu benshi cyangwa se abakobwa benshi n'abagabo benshi, by'umwihariko abadamu n'abagabo, kuko umugore udafite ububobere aba ari ikibazo ku mugabo we, kuko umugabo ntabwo abyihanganira. Kandi nawe akenshi arimo gukora imibonano mpuzabitsina arabangamirwa cyangwa se arababara. Murumva rero ko ari ingenzi kumenya uko ubwo bubobere bubura, aho buturuka, igituma umuntu abubura, ndetse n'uko waba uramutse ubuze ububobere mu gitsina wabyitwaramo cyangwa se wakora iki kugira ngo bugarure
maze cyase muri make ugakomeza kugira ubuzima bwiza ndetse no kuryoherwa n'imibonano mpuzabitsina utabangamiwe kubera kumagara ngo bakwite mu kagatare nk'uko byahoze bikorwa cyase bivugwa mu mico ya Kinyarwanda ya kera. Guko rero iyo ugiye n'ubu bubere mu gitsina ushobora guterwa no kutanywa amazi ahagije, turakangurira kunywa amazi kenshi, turakangurira gutandukana n'itabi n'ikawa. Nimba ukoresha imiti yo kuboneza urubyaro ikaba igutera ikibazo wayihindura. Nimba ufite umubyibuho ukabije gerageza kugabanya, ikindi gerageza kunywa imiti cyangwa se kunywa cyangwa se kurya ibiryo bikungahayemo amazi menshi na za vitamine C nka za watermelon, imbuto zitandukanye za kokombure na za kayote. Ibi byose bizagufasha gutandukana n'ikibazo cyo kubura ububere mu gitsina ari rwo rurenda. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo n'izindi video zizaza muzazibone ku gihe. Bye bye, ciao ciao. Muraho neza nanone ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira none ku rurenda n'ububobere mu gitsina ku mugore. Ubusanzwe n'umugore wese uri mu myaka yo kuba yabyara, akenshi ngo tuba tuvuze umugore kuva ku mukobwa abonye imihango ye ya mbere kugeza yibuze cyangwa se acuze biriya bita menopause afite mu gitsina, ahora hatose aribyo twita ububobere. Ububobere rero buratandukana ku bantu, hari abagira bwinshi n'abagira buke, gusa hari n'abatabugira.